Kubera ko ngiye kurya agatunguru. Reka nkubwize ukuri, mpuye n'umugabo, niba ari mudugudu, niba ari n'umuki, arandamukira ngo ntabwo nambara agapfukamunwa. Hatiyo ntabivuga, abangejeje ruguru iriya. Ntiwaryaga se? Niba ari kwa konseye, niba ari no kwa rugumesitiri. Si wari mu kurya? Nyine nari ndi mu kurya. Uwo ni igisazi. Nirira kabisa. Uwo ni igisazi. Urapfuye wowe, sinzanagushyingura nabyo ntibyemewe. Ah, urabeho. Uzareka abapfu barapfa. We. Ese none uko mbona ndora nabi ibyo ni bimeze bite? He? Bimeze bite? Ndimo nikora siporo. Ariko ufite ikibazo runaka. Ikibazo naho ubwo ugifite. Utameze nk'abandi bantu. Ese ko mbona undeba he? Utameze nk'abandi bantu. Kandi reba biswi ibyo ngibyo byanyu. Ubundi ni iki? Mbese uri kubona utari kubura ikintu? Wambaye umweru nanjye hano urahari. Ikindi ushaka ni iki? Uri kubona tumeze kimwe ahantu hose. Sibye se agapfukamunwa? None sambara agapfukamunwa nyine. Ni wowe ugenda ukwirakwiza za korona hirya no hino. Ariko rero ndakubwira ko hano turya tuba turarya tujya twitwaza agapfukamunwa. Ibyo ntabwo bibaho. Oya. Reka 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 reka. Ibyo byumvishe kwande. None se umuntu yatamika agapfukamunwa cyangwa yatamira ariko? Kambare urebe kutarya ngo bikunde. Ibyo ngibyo nawe iwawe mu rugo ujya ugenda ubirye nawe ushyira mu gapfukamunwa ndore. None se ko utangiye kurya umbonye kare kose? Kare kose. Nuko nawe nkubonye nyine mbonye utangiye kunzanaho iby'inkarembye mpita nkemura ibibazo. Nkarembye si rembye. Ariko se ubundi ubu ntundamukiye koko? Ntundamukiye? Ariko se hano bose muzanyobora? Uragafite? Agapfukamunwa. Singaka. Wowe zana nkwereke, zana ngufashe. Kandi ushaka kubona. Zana ngufashe. Zana ngufashe. Maze ibyo kurya bakumva. Oya. Aho banza wambara agapfukamunwa nyereke kunuka. Abantu mwese musigaye munyobora. Ambara. Ubwo biswi yanjye uyijyanye bwo noneho ndakambara. Ambara. Ambara. Singibi. Ambara se neza. Nafunze. Fuka n'izuba. Wowe ushyira mu mufuka, ubundi umuntu w'umusore agenda arya mu nzu. Uri umwana wowe. Ntabwo ngubwo noneho mu kaburara. Nese wari wabona ndi kurya. Ariko rero icyo gitekerezo ni inyamibwa, ahubwo uzi ikintu njye winkoraho sambwiye ngo ntawe ukoranaho. Ambara utyo. Ngaho. Ubwo se ubutumwa ni ububonye? Nzabwira abandi ntibazagende bararya mu nzira ngo batitwaza ngo ntibabone uko bambara agapfukamunwa. Kugenda bambaye agapfukamunwa neza. Hari ikindi? Hari ikindi? Ni ukugenda mbwira buri muntu wese akamenya icyorezo cya COVID-19 ko kimbujije kurya biswi mu nzira. Aho rero usigara ubwiriza ubutumwa ngiye nagiye. Ni ubutumwa. Yesu we, ibintu bimfashemo. Dore. Hongera kure. Reka ye. Umutambaye agapfukamunwa. Reka ye. Yewe. Gusa utangiye kwigira. Yewe. Ushinzwe iki se kandi wo? N'imihini itajemo. Kuragize amara agapfukamunwa. Kugira ngo. Singibyo. Subuze kungira pe. Niba yimbujije. Sindi kurya igitunguru. Gakenyera ibitunguru ubisanze mu ikarayi. Shyiramo agapfukamunwa, ibitunguru se byakurinda korona. Ngewe biswi sinyiretse ari intungamubiri. Kuko ubu ni korona virusi neza niyo. Ambara! Kandi se ni metero. Bene ntamwe mwajyaga. Metero n'igice ahubwo. Ubundi bujya wibuka gukaraba intoki. Si uku. Si ukukubera ko ngiye kurya agatunguru. Reka mubwize ukuri, mpuye n'umugabo niba ari mudugudu niba ari n'umuki arandamukira ngo ntabwo nambara agapfukamunwa. Hatiya ntabivuga abangejeje ruguru iriya. Ntiwaryaga se? Niba ari kwa konse niba ari no kwa rugumesitiri. Si wari mu kurya? Nyine ndi mu kurya. Uwo ni igisazi. Uwo ni igisazi. Ibyo avuze bifite ishingiro. Gute? Uzi ko kuriya ndwara imaze guhitana abantu benshi. Ibyo ndabizi. Nanjye reka nkamba. Tinya ikintu ukoraho ntukore ku wundi. Ni impamo ya Mungu. Iriya noneho burya ijimera. N'umukunzi we ntiwamusuhuza ntiwanamuhobera. Kandi ejo nahuriye nawe mu itagisi. Yari irimo gutega mpita mpunga pyo ncaho. Yari imaze gutya ishinyitse kiriya kirwara kiragakizwa na Nyagasani. Umva irimo izayirukanka n'ahangano ureba nabi irahagusanga ahubwo wongera kwambara agapfukamunwa nabi urapfuye wowe sinzanagushyingura nabyo ntibyemewe. Urabeho uzareka abapfu bahaba bapfa. Kaganaragowe Ntiraboneka. Ngiyi ngiriraho. Ngiriraho ute? Cyagudutse neza neza. Uyu yapfuye yarangiye. Ashwi ageze kuri ndiza agenda uyu nguyu. Reka ramubwira wa mwana. Imirire irabonetse uyu mupfu tugiye kumuriraho. Gusa nibe dukora. Sinjye umubwiye ngo apfire ku nzira. Ibyago bya bamwe n'ibisubizo by'abantu nkatwe b'amabanga. Bidukozeho. Ubu tugiye kumwakiraho amaturo. Turi kumwe. Ibyo byo kudukoraho uri igicucu. Uyu munsi ndarana icupa ryiza ry'isi. Yapfuye kuwa gatanu, umupfu umubonye ku cyumweru. Ayayayayayaya. Ariko yapfa nabi we, umuntu upfiriye mu rubingo. Ambo, ubu ngewe ngiye gufata pozisiyo ubundi ntege. Ugiye kwiriza wiriza. Tangira urese numva. Ushyiremo 15. Hagarara. Ni cyane ariko ubwo bihamura bweja. Bose yo bose tuyambe umuntu arapfuye. Yapfuye kuwa gatanu none asinzira ku cyumweru kandi n'uwinduga tuyambe. None se umwishe gute? Nyine yaramara avuga ubutumwa avuga ibyo ukoresha azaza azamutabara azatabara abantu ngo bazatabarwa none nawe ahise yitabarira. Uyu mwana nyine turageze dutanga ubufasha turafashije nawe fasha siga ikintu tumenya ko ari uw'induga kandi umukana uramujyana nawe urumva uwo mupfu araremereye gira nyine tabara. Nawe uri gupfa. Rira ariko rira ariko mbose reba n'umwana yarize. Nawe rira. None se tanga amaturo. None se muraturisha muri bande mwebwe mutura? Ntabwo ari ugutura ni ugutabara tanga ubufasha ikoremo. Ikoramo bose rwose. Uri kumbwira ngo yabaye nyine yari amavuga ubutumwa bwo gutabarwa na Imana iramutabara imuhaye itike ya bugufi yo kujya mu ijuru. Yapfuye rwose Imana iramutegeye nta nubwo yari na tagisi ni moto ifatiyeho tabara nyine. Nta mwuka mfite njyewe rero ngo muhe ayo byibuze amafaranga makeya byibuze tureko. Twamwambutsa Nyabarongo. 100,000. 100,000 waba ukoze na miliyoni watanga, wenda twazamugezaho yewe. Ntacyo uvuze, gendere, genda, widuhe nawe ahubwo tumuka, genda tumuka. Twabonye yawe urataka rurakinga babiri, oyigendere. Ahubwo ikintu cyiza yewe, mwebwe murire cyane, yewe murire cyane undi yewe mabuja, ibintu byakomeye, umuntu arapfuye, apfiriye hano hino mu rubingo. Uyu mupfu yapfuye nabi, cyohoza apfuye mu rubingo. Tuyamba amaturo ndo nawe urorera. Hano yimukiye urusengero nyine ntabwo ari amaturo, ni ubutabazi dushaka. Kuvuga amaturo kandi atari mu rusengero nyine tabara, dore umuntu birakomeye rwose. Ese wabaye yapfuye se? Rwose yaryamye mu rubingo neza, yapfuye ku niba yarapfuye mu ijoro, ubupfu bwe bugaragariza isaha, urumva biratunguranye kandi ni uwa kure, ni nacyo kibabaza, ni n'uwa kure. Tabara rwose. Mujyana kwa muganga. Ibyo ngibyo rwose turamugezaho, yikoremo uduhe dutabara n'umuntu, natwe byibuze turashyiraho n'ak'ubukarani tumwambutse Nyabarongo, nagera i Muhanga arafata igera i Cyangugu, dore n'uwo Gikongo nyine uwo mupfu ajye guhambwa iwabo. Reba uburyo uratanga nk'100,000. Ngiye kubona muganga tuziranye w'inaha azabafasha. Iby'umuganga. Urazutse? Yari agacupa kangana gute? Yari agacupa, ariko ikibazo n'ibisambo twakoranaga ubusambo. Hagarara ariko umuntu w'umusore. Uretse rega ahuye n'agacupa mpura n'ibisambo. None bakwita sinzi rega, ariko murakoze ntabwo nabikubakira. Cyangwa mwari muri kuwuteka? Mwari muri kuwuteka. Twarakoranaga kera ariko ubu ntabwo tugikorana. None ubu kuki se wabumvaga ntugende? Rega nta gacupa nagira ngo mbikize nanjye, n'ibisambo. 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 Hasi mfite agateke wa muntu. Polisi? Polisi nyine. None se ubu ngubu.